Nongeye kubasuhuza nshuti zanjye, abo duhuriye kuri channel yanjye ya Clemence. Uyu munsi nabazaniye guteka indyo iryoshye cyane y'agatoki karimo inyama zo mu nda, igitoki kiryoha cyane kandi turateka nta mavuta dukoresheje, tugagikoresha bisanzwe. Murareba ahangaha dufite inyama zo mu nda, dufite urura, dufite igifu, dufite umushishito, uri kubona ni inyama. Ahangaha dufite inyanya ziteguye neza, dufite salisa, dufite igitunguru na puwavuro, dufite agatungurusumu, tukagira n'agasenda, turakoresha kiriya gitoki. Iyi ndyo ngiye kubagezaho ni indyo iryoha cyane ku bantu baba baraye batameze neza. Iyi ndyo uyibyukiraho, umudamu akayigutegurira neza, cyangwa waba wibana no mu rugo nawe wabitegura ukarya ukumva umeze neza. Wayirya ku manywa, wayirya nijoro, ni indyo iryoha cyane. Turakoresha n'iki gitoki rwose, muri kubibona ni indyo yuzuye, ni indyo n'abana barya rwose. Rero reka dukomeze dukurikire uko igikorwa tugiye kugitegura. Ubusanzwe turacana gaze, niturangiza dushyireho amazi kugira ngo tubanze dushyireho ziriya nyama zo mu nda, zibanze zimere nk'izigiye gushya, kuko ntabwo inyama zo mu nda zahira rimwe n'igitoki, turabanza tuzitogose. Ahangaha rero tugiye gushyiraho amazi, ubundi dushyiremo inyama. Inyama tuba twazikase, twazikoreye isuku ihagije, ubundi tugiye gushyiramo n'akunyu, ubundi dupfundikire dutegereze ko bibira. Aha rero umuntu agomba kubanza akisiga amavuta ku ntoki kugira ngo intoki zitaza kujyaho amakakama, igitoki ukagihata neza. Turajya dushyira hariya mu mazi agatoki bita akajari cyangwa akanyamunyu kakiri gatoya, niko bakita. Cyose umuntu akagitegura mu gihe umuntu aba yashyizeho inyama kugira ngo zibe zishya, utangira gutegura ibirungo byose uri bukorane. Agahata kose neza cyane. Umva mwa bagenzi banjye mwe, iyi ndyo iraryoha, indyo itagira amavuta, bitogosheje gusa, biraryoha cyane cyane. Umuntu wese uri kureba iki kiganiro aho aherereye ku mpande z'isi zose, namushishikariza rwose kuzategura iyi ndyo. Ni indyo iryoshye cyane, nziza kandi ifite intungamubiri. Buriya igitoki kigira intungamubiri, kigira akamaro kenshi, kigira inyama zitogosheje, muzi ko zifite vitamine C, utabonye ibishyimbo wakoresha inyama. Ni indyo ikungahaye cyane mu buzima bw'umuntu. Murabibona igitoki twarangije kugitegura neza, tugiye gukurikizaho gutegura ibi birungo. Ahangaha inyanya turazikata, ntabwo tuziburendinga cyangwa ngo tuzirape, ahubwo turazigira ute, turazikatagura bisanzwe, ibitunguru tubikate bisanzwe. Igitoki rero kiryoha ku dupuwaro, udutunguru twa puwaro turaryoha, ariko bitabujije ko n'ibitunguru bya onyo tubikoresha. Ahangaha turaza gukata udupuwaro duto duto. Udupuwaro duhumuza ibiryo cyane, ukumva bifite icyanga. Turadukata, muri kubona twaguze uduhwanya nyine n'ibiryo twatetse. Urateka byinshi wakoresha twinshi, ariko twaguze uduhwanye n'ingano y'ibiryo turi buteke. Murabibona igitunguru, udupuwaro twaturangije, tugiye gukata na puwavuro. Turakata puwavuro, tubanze dukuremo imbuto, ubundi nayo tuyikate yose, tuyikate neza. Nayo iri mu bwoko bw'imboga, gukata duto duto yose tukaza kuyikata, tukayikata neza. Turakata n'igitunguru cya onyo. Ni uguteka indyo mbese ni ka boyiro keza kaba karyoshye, buryo ukumva mu nda nyine hari ikigiyemo, ukumva amavunane arashize, ukumva umeze neza cyane. Niyo mpamvu utegura ibirungo byose biri guhumura kubi, ibi birungo kubitegura biba bihumura cyane. Ubu tubitegura nyine, za nyama ziri twazitetse ziri ku muriro, turaza kurangiza ibirungo naho tujye kureba aho igikorwa kigeze. Ubu tugiye gukata n'inyanya. Izi nyanya turazikata udutwe, turakuraho hariya umwanda, umuntu agenda ahakuraho, ntabwo tuzihata, turakuraho udutwe ubundi tuzikate, tuzikatagure gusa udutwe twose, kuko hejuru no hasi tuba dusa nabi. Ugenda ukuraho hejuru no hasi, wabona kameze nabi ukagakuraho, ukabona ukazikatagura. Kuzikata neza ugakata duto duto, zose turaza kuzikata zose. Inyama zacu nazo zimaze kumara iminota hagati ya 10 na 15, nibiba iminota 25 nibwo turajya kureba uko zimeze, tukabona tukamenya nimba igihe cyo gushyiramo igitoki kigeze. Murabibona ko ibirungo byose twabisoje, inyanya twazikase, aka ngaka ni agatungurusumu twasekuye, agasenda, igitunguru cy'amababi, puwavuro, agasarisa, igitoki, byose twabisoje. Ubu ngubu tugiye kuba dutegereje iminota ibanza igere, tujye kureba uko inyama nazo zimeze. Tugiye kureba za nyama, murabibona yuko zatogose kandi zimazeho iminota 25. Tugiye gushyiramo cya gitoki twateguye, kuko biba bisaba dushyiremo igitoki inyama zigiye gushya kugira ngo bishyane. Turagishyiramo nacyo twakoreye isuku, tuba twatogosheje ariko twashyizemo amazi kugira ngo bibe bimeze neza. Ubwo niturangiza kugishyiramo rero turapfundikira, n'ibitogota tubone kuza gushyiramo bya birungo byose twateguye nabyo. Turebe uko bimeze. Wawu, murabona yuko igitoki biri gutogota neza. Ubu tugiye gushyiramo ibirungo, tugiye kubuhera byose turabishyiriramo rimwe. Tugiye guhera kuri puwavuro dushyiramo, dushyiremo ibitunguru by'amababi, dushyiremo biriya bitunguru bya onyo, dushyiremo na za tungurusumu. Ubona ko byose tubishyiriramo rimwe byose. Ubundi tugiye gufata na za nyanya nazo tuzishyiremo. Uko biri guhumura bitaragira, inyanya zose turazishyiramo nazo. Tugiye gufata akadaho ubundi tubigire neza, ubundi dupfundikire tuze gutegereza ko bishya. Aha ngaha ni ugukoresha n'utumamiyo twa kinyarwanda tw'ibiti, aba ari sawa, ntabwo duteza indwara za kanseri. Ubundi nitwo tumamiyo tw'umwimerere udakoresheje amarushe. Ibintu by'ibyuma nabyo biba bitera ingaruka, biba bisaba kwirinda ko umuntu yahura n'ingaruka z'uburwayi. Ubu rero tugiye gutegereza uko ibiryo biri buze kumera. Gushyiramo agasarisa agace, ubona ko igitoki kiri gushya neza. Wow, mwabibonye? See the food kabisa. Igitoki kiraryoshye pe, kiri guhumura mwa bantu mwe. Nyuma y'iminota nk'10 kiraba gihiye, turahita tujya ku meza. Reka turebe ko igikorwa uko kimeze. Wow, murabibona, igitoki cyahiye neza cyane. Mbega ngo kirahumura, Nyagasani we! Reka twarure tujye ku meza, twumve ko twaryoheje. See the food, murabibona ukuntu bimeze neza. Twahishije, ubu ngubu tugiye kurya tugute, twumve uko bimeze. Ibiryo biraryoshye cyane cyane. Reka turye twumve uko bimeze. Njye rero nkunda n'agasenda kubi. Dushyiraho agasenda. Ko ibiryo byahiye, twageze ku meza, biraryoshye kubi. Hararyoshye, ni ugushyiramo n'agasenda. Reka twumve n'izi nyama ko zahiye neza. Biraryoshye cyane. Abantu twabanye igikorwa gitangiye kugeza iyi saha, ndabashimiye. Ibyo kurya biraryoshye, murabona ni igitoki kirimo utunyama two mu nda dukase dutoya. Umva, kiraryoshye cyane nk'uko nabibabwiye, ni igitoki kiryoshye cyane pe. Rero ndabashimiye abantu mukomeje gukanda kuri subscribe, mugakanda kuri like, mugakanda kuri comment. Ndabashimiye cyane aho muhereye ku mpande z'isi, mujye mukurikirana ibiganiro byanjye, ni ibiganiro bitanga ubumenyi mu gikoni rwose. Ngaho rero murakoze, mwari kumwe na Clemence, mukomeze muryoherwe.